Ndahimana Phenias nkaba mfite imyaka 30 nkaba nagize ibijyanye no gukanika imodoka nabyize muri IPRC ya Kibungo uyu mwuga waje nk'impano nakuze mbyiyumvamo namo gukanika wasangaga nshaka kugira ngo nibande ku bintu byo kugira ngo ngende kora izo modoka nibazibona zize zidekoye ukuntu hanyuma nza kwisanga ndimo ndakora interior design produzo zikorerwa inahangaha ariko ibiti byo bigurirwa ahantu hatandukanye nabyo bita muvura dukura muri Congo akaba n'ibibindi tubone inahangaha bisanzwe cyambere hariya makora n'imitako yo mu maso nka nibanda no kubasiri bateri cyasanu bafite amapartoma matoya bashaka kugira ngo beekonomize espace ku bantu bubaka nkora inzugi kandi nziza nubaka ibikoni byiza biri modern ahubwo n'amadirishya amaportaye kuba amaze kubaka bafasha gushyiramo imitako bakiyubona bakiri hasi ibindi ni raw material nk'izo ziva muri Congo cyangwa se uburyo bwo kumesha imbaho pete data wacu nawo bikora kandi ubona ageze ku rwego rushimishije ari naho mba mvuga yuko nanjye ninkomeza kugendera kuri ritime nk'iye nkakomeza kubona support ziwe nibwira yuko nzagera kuri hashoboka kugeza ubu ngubu mfite abakozi batanu bahoraho hakabaho n'abandi baza bibiraka bitewe n'uko nyine ibyo biraka byagiye biboneka